reka mabwire iyo tukubashima tukubaha imana mu kigeragezo ukubaha imana mu kigeragezo urimo usohokamo ufite ubwiza usohokamo ukenewe imana tugire neza iyo uvuye mu kigeragezo utanuka umwotsi uva mu kenewe uva muri umukozi w'imana ukenewe imana tugire neza Yesu ashimwe cyane bene data nshutize umusaraba ndabasuje mu izina rya Yesu mbifuriza amahoro y'imana aho muri ku mugabane w'Uburayi ku mugabane wa Amerika ku mugabane wa Aziya ndetse no ku mugabane wa Afrika amazina yanjye nitwa Evangeliste Nsenyumva Janvier ndu mugabo mbyaye kabiri nsengera mu itoro rya DPR imana y'amahoro ibaho umugisha imana iduteye iteka kugira ngo tubane namwe dusangire ijambo ry'imana rero reka mbifurize kugira ngo tubane muri uyu mwanya kugira ngo tuganire ijambo ry'imana reka turebe ijambo ry'Imana tugiye gusanga hano mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka ni igice cya mbere n'umurongo wa 80 turaza gusoreza mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli igice cya gatatu dusome n'umurongo wa 13 reka tubanze dusome aho mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka igice cya mbere n'umurongo wa 80 haravuze ngo uwo mwana arakuragwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu kugeza umunsi yerekiwemo Abisiraheli uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu kugeza umunsi yerekiwemo Abisiraheli dusoreze mu gitabo cya Danieli nkuko nari mbivuze igice cya gatatu n'umurongo wa 13 haravuze ngo nuko Nebukadinezari ararakara cyane ategeka ko bamuzanira Saduraka Meshake na Abedinego nuko babashyira umwami Nebukadinezari arabakabukana aravuga ati mbese Saduraka na Meshake na Abedinego nimwe mwabyitumye kudakorera imana zanjye no kutaramya igishushanyo cy'izahabu nakoze nuko noneho nimwumva amajwi ya mahembe n'imyirongi n'inanga nisambuka n'amabubura n'amakondera n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga mukemera kubarara hasi mukaramya igishushanyo nakoze ni byiza ariko nimutakiramya ako kanya murajugunywa mu itano ry'umuriro ugurumana mbese imana iri bubakize amaboko yanjye ni iyihe Saduraka na Meshake na Abednego basubiza umwami bati Nebukadinezari nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo niba ari ibyo imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itano ry'umuriro ugurumana kandi haleluya kandi izadukiza ukuboko kwawe nyagasani ariko nawe itadukiza nyagasani umenye ko tutari bukorere imana zawe habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze imana tugire neza ni iryo jambo ry'imana imana ishyize ku mutima wanjye kugira ngo turisangire rifite umutwe cyangwa insanganyamatsiko teme ivuga ngo imana iduhe imbaraga kugira ngo tubashe kubaha imana tube mu buzima bubaha imana imana iduhe imbaraga z'umutima kugira ngo tube mu buzima bwubaha imana bibiliya iravuze mu gitabo mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka igice cya mbere murongo wa 80 haravuze ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima kandi ngo aguma mu butayu kugeza igihe yerekewemo Abisiraheli uyu ni Yohana nubwo ntari buze kuvuga amateka uko yavutse wavutse kwa Zakariya n'umugore we Elizabeth ariko sindi buvuga amateka ye y'uyu Yohana ndashaka kuvuga ijambo rivuga ngo yarakuze agwiza imbaraga z'umutima hanyuma tuze kureba umumaro wo kugwiza imbaraga z'umutima imana tugire neza Yohana yarakuze yavutse nk'uko abandi bavuka ariko bibiliya iravuze ngo yarakuze hanyuma mu gukura agwiza imbaraga z'umutima imbaraga z'imana ziba muri we ndagira ngo mwene data mushiki wanjye unyumva uyu munsi ndagira ngo ubwire ngo hakenewe kugira imbaraga z'umutima kugira ngo ube mu buzima bwubahisha imana
Yohana yarakuze agwiza imbaraga z'umutima. Hari igihe tugira abantu bagakura mu idini bakamara imyaka myinshi mu idini, ariko wareba ibyo bakora ugasanga bigaragaza ko nta mbaraga z'umutima bafite. Biravuze rero ngo haleluya. Pawulo yaravuze ngo nubwo umuntu wacu w'inyuma asaza, ngo ariko umuntu w'imbere we arushaho gwiza imbaraga, arushaho kuba mushya. Biravuze ngo ushobora gukura uw'inyuma ariko uw'imbere akagwiza imbaraga z'umutima. Haleluya. Hari umugabo witwa Karebu yigiza bivuga. Karebu bageze i Kanani mu gihugu cy'amasezerano, hanyuma uwitwa Yosuwa agabanya imiryango yose ya Isiraheli, ariko uyu Karebu wavuzweho n'Imana aramwibagirwa. Kandi Imana yamuvuze igihe bari bavuye gutata igihugu, abagabo icumi bavuga inkuru z'incamugongo. Iyo abantu badafite imbaraga z'umutima igihe cyose baba mu buzima, bahora babona ko bitagenda, bahora babona iby'Imana itarakora, ntibabona iby'Imana yakoze. Ariko iyo umuntu afite imbaraga z'umutima, Imana itugire neza, abona iby'Imana yakoze mu ruhande rwe, bigatuma avuga gukomera kw'Imana. Karebu rero na Yosuwa bavuze amagambo atandukanye n'abagabo icumi bari bavuze, kuko bari bavuze abo bagabo icumi baravuga igihugu tujyamo kirera kimeze neza, ariko ari abanaki. Imana tugire neza. Iyo udafite imbaraga z'umutima igihe cyose uhora ubona abanaki imbere yawe, igihe cyose uhora ubona ibibazo imbere yawe, ariko nturenze amaso ibibazo ureba imbere yawe ngo urebe Imana ishobora byose. Kandi mwene data, hari ahantu Imana yakuzigamye, hari ahantu Imana yakurindiye, hari amaboko y'Imana wabonye ku buzima bwawe. Uyu munsi rero wakagombye kuvuga imbaraga z'Imana. Karebu rero avuga na Yosuwa, bo bavuze amagambo atandukanye n'abagabo icumi baravuze. Haleluya. Mu gitabo cyo kubara ibice 14 bavuze amagambo meza cyane. Umurongo w'8 baravuze ngo niba Uwiteka twishimira, bariya bagabo tuzabarya nk'imitsima. Bahumuriza abantu. Imana itugire neza. Imana rero ivuga kuri Karebu, iramubwira ngo igihugu wageze mu gitata uzakigiramo gakondo n'urubyaro rwawe. Reka mabwire, iyo tugize guhamya Imana, iyo tugize kuvuga Imana neza, haleluya, haleluya, Imana nayo ituvugaho neza, kandi Imana itugambiriraho ibyiza. Imana itugire neza. Uyu Karebu rero ageze mu gihugu i Kanani, ngo Yosuwa nk'umuntu wari uyoboye Abisiraheli, nk'umuntu wari ubayoboye, Imana itugire neza, ngo agabanya imiryango yose ya Isiraheli, ariko yibagirwa umuntu w'Imana Karebu. Umunsi umwe arahagurutse ngo ajya kwaka umunani we, ajya kwaka gakondo ye, ngo ageze imbere ya Yosuwa. Ntabwo yari akimwibuka ngo aramwibwira, nibyo jambo nari nshatse kuvuga. Aravuga ngo ntiwibuka turi Kadeshi Baruneya, ntiwibuka tuva gutata, ntiwibuka ibyo nahamije igihe Imana yacaga mu kanwa ka Mose akavuga ngo nzajya muri icyo gihugu kikana. None rero imbaraga, haleluya, aramubwira ngo rero mpereza gakondo yanjye. Ngo Yosuwa aramubwira ngo ahantu hasigaye harayo Abanaki, niho Abanaki bagiye, niho Aruba yagiye, niho Abanaki bose bagiye. Karebu yavuze ijambo ryiza, aramubwira ngo reka nkubwire, nkwibutse imbaraga nari mfite, kibyagiye mfite imyaka 40. N'uyu natabaraga nkatabaruka n'insinzi. N'uyu munsi ufite imyaka 85, n'ubu ndacyafite izo mbaraga. Niyo mpamvu nabivuze ngo birashoboka ko umuntu w'inyuma yasaza, ariko umuntu w'imbere akarusha kugwiza imbaraga. Aramubwira rero ngo mpa gakondo yanjye, mpesha umugisha. Aramubwira ngo mpesha umugisha. Hanyuma Yosuwa aramubwira ngo ngaho genda. Aragenda avanamo igihanda cyitwa Arba, afata uwo musozi. Karebu aratsinda, afata umusozi, afata abona gakondo ye. Biravuze ngo iyo dufite imbaraga z'Imana mu mutima, haleluya, hari gakondo duhabwa. Kandi turi muri ubu buzima, iyo dufite imbaraga z'Imana muri twebwe, tuba mu buzima bwubaha Imana. Imana ikadushyigikira, Imana ikaturengera, mama Imana ikaturwanira, papa Imana ikaturwanira, mwene data mushiki wanjye, Imana ikabana natwe. Imana itugire neza, kandi tuzagira tuzanagira iherezo ryiza nk'iry'abakiranutsi.
imana yamari tugire neza hanyuma rero uyu mwana yarakuze Yohana arakura agwiza imbaraga z'umutima kandi ngo aguma mu butayi imana tugire neza kugeza igihe yerekiwe amabisiraheli iyo umuntu afite imbaraga z'umutima aguma mu butayi butayi uyu munsi tuvuze n'ubutayi bw'ibigeragezo n'ubutayi bw'ibibazo birashoboka n'ubutayi bw'uburwayi birashoboka n'ubutayi bw'ubukene ariko muri ubwo butayi ugahagarara ukema ukavuga imbaraga zima ukubaha imana ugakorera imana ukiranuka imana ikugirira neza iyo ugambiriye kwiza imana nayo ikugambiriraho neza imana itugire neza imana iturengere hanyuma ndagira ngo nze kuvuga ikintu kiranga uyu muntu ufite imbaraga z'umutima imana itugire neza icyambere agira agakiza kadahindurwa n'ibihe agira agakiza kadahindurwa n'ibihe ubu tugira abantu bagira agakiza ariko kagendana n'ibihe yo kagendana n'ibihe wamusanga mu bihe byiza ameze neza afite ubuzima bwiza akavuga imbaraga z'Imana Imana itugire neza ariko wamusanga mu bihe muri situation igoye ugasanga yihakanye Imana dufite abantu bavuga Imana neza ariko bagera mu butayu bakihakana Imana Imana itugirire neza Imana iturengere Imana iturengere uyu muntu ufite imbaraga z'umutima ntabwo ahindurwa n'ibihe twasomye igitabo cy'umuhanuzi Danieli igice cya gatatu hatubwiye ngo iki gice cya gatatu hatubwiye ngo iki umurongo wa 13 bibiliya ivuze ko umwami Nebukadinezar yashyizeho igishushanyo ngo ategeka ko abantu bose bagomba kugipfukamira kikozwe mu izahabu harabo ngo abantu bose bajye mu kibaya cya dura hanyuma bapfukame arabo ngo kandi abantu bose nibumva amakondera n'imyirongi n'amasambuka n'amabura bakumva bivuze bubarare bakiramye bagisenge ariko aba basore imana itugire neza aba basore ndabakunda cyane aba basore batatu ndabakunda cyane imana itugire neza Saduraka Meshake na Abednego bari bafite imbaraga z'Imana ntibigize bahindurwa n'ibihe aba basore bajyanywe i Babuloni umwami Nebukadinezari yaranyaze Abayuda abavana mu gihugu cy'iwabo abajyana i Babuloni kubajyana abajyanwa bunyago bisobanuye gute ni biravuze ngo ni ukujyanwa wanze wemeye ukunze ukajyanwa aho udashaka ariko ukajyanwa ngo bagejeje i Babuloni aba basore batatu bari mu bantu batoranijwe n'umwami we na Danieli imana itugire neza hanyuma rero ngo bashyirwa mu zindi nkone kugira ngo bigishwe iby'ubwenge kandi bigishwe ururimi rw'urukarudaya imana itugire neza hanyuma rero aba basore batatu bubashye imana mu gice cya mbere umurongo wa 80 igitabo cya Danieli ngo nuko Danieli agambirira mu mutima we kutiyandurisha ibyo kurya umwami yaryaga ndetse na vino umwami yanywaga kubera iki kubera ko bibiliya ivuga ko ngo bari babizi ko ibyo biryo bicishwa imbere y'ibigirwamana ngo abahungu baravuga ngo ntabwo tuzarya ibiryo byacishijwe imbere y'ibigirwamana iryo ryari igaburo umwami yabategekeye kugira ngo barye kandi ngo bige iby'ubwenge ndetse bige n'ururimi rw'urukarudaya aba basore banga kurya umva Danieli uko yavuze ngo abwira umutware w'inkone imana itugire neza witwa Shipenazi aramubwira ngo ntabwo twebe twarya ibiriya biryo ahubwo mwebe muduhe ibishyimbo muduhe n'amazi imana itugire neza ngo babahe iminsi icumi yo kubagerageza Danieli aravuga ati muduhe iminsi icumi mutugerageze hanyuma muduhe ibishyimbo n'amazi ngo imana itugire neza wari ushinzwe kubitaho wari ushinzwe kubagaburira wari ushinzwe aba basore Saduraka Meshake na Abednego ndetse na Danieli ngo abahe ibishyimbo ndetse n'amazi muri iyo minsi icumi ngo agiye kureba asanga bafite fresh air
asanga barasa neza asanga barabyushye mu myaka itatu abahungu bari ibishimbo bibirivuga guke igihe cyo kubasohora ngo bajye kugaragarizwa umwana ngo abahungu imana itugire neza ngo bahagarare imbere y'umwana ngo bavuze iby'ubwenge imana itugire neza ngo netse no mu magambo yawe ngo umwami araba ngo arabashima bibirivuga ko ngo bari bafite ubwenge inkubwe incumi kuri bagenzi babo abariye ibiryo by'umwami abanyweye vino y'umwami ngo aba basore babari ibishimbo ndetse bakanywa n'amazi ngo bagize ubwenge kuruta bagenzi babo kugeza ku rwego ngo umwami yabafashe hanyuma arabiyegereza imana itugire neza rero hanyuma rero muri iki gice cya gatatu umwami atanze ibitangazo riva ngo abantu bose bajye mu kibaya cya Dura aba basore batatu ngerageje kuvuga amateka yabo gatoya bari muri wabo bantu Sadraka Meshake na Abednego Daniyeli we ntiyari ahari ariko ngo bagere mu kibaya ngo amakondera bya bindi byose navuze hanyuma ngo bivuze ngo abantu bose barubarara ngo batangira baramye igishushanyo abasore batatu bari muri icyo kibaya banga guhindurwa n'ibihe bari bafite imbaraga z'Imana kandi Imana itugire neza kandi bavuga gukomera kw'Imana muri icyo kibaya abantu bose bapfukamye bo barahagarara reka mabwire bene data kubaha Imana ntibiva mu bwinshi bw'abantu ahubwo biva mu mugambi mu gutekereza mu kwiyemeza ukaba ngo ngiye kubaha Imana aba basore batatu bahagarara mu kibaya abandi bose barapfukama reka mbabwire bene data buriya hari amagambo barimo bababwira abandi bapfukamye bakavuga ati mwapfukamye gukizwa gukizwa ni ukugira ubwenge ni mupfukame ariko abasore arabango ya tugomba guhagarara aha muri iki kibaya ndagira ngo mwene data wubwire ngo hagarara neza hagarara mu kibaya urimo wubahishima amaboko y'Imana azabana nawe amaboko y'Imana azaba ku buzima bwawe amaboko y'Imana azakurwanirira nobe god sees the odds na kagambane barimo barakugambanira wowe ubahima imana izakurwanirira imana izakugirira neza imana tugire neza ngo abahungu baravuga ngo oya twebwe turahagaze ntabwo turi bupfukame abandi bakavuga ati byibuza ni mupfukame ariko wenda mu mitima yanyu mube mwubashe imana yanyu y'abayuda abahungu baravuga ngo no n'imibiri yacu n'ingingo zacu n'ubwenge bwacu ne haleluya tugomba kubahisha imana imana itugire neza abahungu banga gupfukama muri icyo kibaya baravuga ngo tugomba kuvuga imana neza imana itugire neza kuvuga imana neza imana y'amahoro itugirire neza wowe urimo kunyumva ukwiye kuvuga imana neza kandi iyo uvuze imana neza nayo ikuvugaho neza imana itugire neza hanyuma bibiliya iravuga ngo bahabwira umwami ko aba basore batatu aba basore yazamuye mu ntera ko banze gupfukama ngo bapfukamire igishushanyo umwami yashyizeho hanyuma ngo umwami araza arabasanga arabaza ngo ni mwe mwabyitumye kudakorera imana zanjye no kutaramya igishushanyo kizahabu nakoze arabwiye ngo nuko noneho nimwumva ariko reka nsubire iri jambo ni mwe mwabyitumye uzi impamvu umwami Nebukadinezari ababajije iri jambo yari abazi ko ari abana bafite ubwenge icya kabiri kandi ari abana bubaha icya gatatu ntekereza ko yavuga ati murabizi ko muri mu biganza byanjye urumva nk'umuntu w'umunyagano umuntu uri mu gihugu kitari kiwa wavanywe iwabo n'amaboko ya Nebukadinezari akabageza i Babuloni Nebukadinezari yari abizi ko aba bana bubaha kandi yari abizi ko bagomba gupfukama ariko arabaza ntawabashutse ntawabagira inama mbi ngo abahungu umwami abatera ubwoba mvuko yababwiye yaravuga ngo mbese ni iyihe mana yabakiza amaboko yanjye kandi koko Nebukadinezari yarimo abibutsa ko hari amaboko yakoresheje abavana mu gihugu cyabo ariko ati noneho n'uyu munsi muri mu gihugu cyanjye biroroshye cyane amaboko yanjye ninde wayabakiza ni iyihe mana ni izihe mbaraga zabakiza amaboko yanjye ariko najya nkubwire ngo hejuru y'amaboko akurwanya hari amaboko y'Imana icyambere usabwa ni ukubaha Imana
harabantu baba mu buzima butubahisha Imana mu buzima bw'ikinyoma, inzu ikinyoma, diplome ikinyoma, akazi ikinyoma, visa ikinyoma, ibintu byose imodoka ikinyoma, akaba mu buzima bw'ikinyoma, ugasanga umukobwa aba mu buzima bw'ikinyoma. Ariko birakwire kuba mu buzima bwubahisha Imana. Imana itugirire neza, Imana iturenge. Umwami Nebukadinezari aravuga ngo none se niba koko mufite iyo mana iri bubakize amaboko yanjye, ni noneho ni iyihe mana, ni inde uri bubakize itanura ry'umuriro wenyegejejwe inshuro zirindwi? Yari yashyizeho itegeko ko uyu muriro bawenyegeza inshuro zirindwi. Bari bacanye itanura rigomba kujugunywamo umuntu utari bupfukame ngo abatere ubwoba. Imana itugire neza. Iyo umuntu afite imbaraga z'umutima ntaterwa ubwoba n'ibibonetse byose. Iyo intambara zije, ibibazo bije mu buzima, arahagarara akema akavuga imbaraga z'Imana. Bene data, niba ari n'umuntu ugufite mu buzima cyangwa se ugufasha mu buzima ariko akagufasha akujyana mu byaha, uwo umureke, mureke. Wowe ubahe Imana iyatumye uvuka, iyatumye ubaho, ni nayo izakurinda. Ntabwo ubuzima bwawe bushingiye kuri uwo muntu ugukoresha ibyaha, ahubwo ubuzima bwawe bwubakiye ku yakuremye. Iyakuremye, iyakuremye ukabura urusoro mu nda ya mama wawe. Iyo niyo Mana igufitiye umwuka uhumeka, iyo niyo Mana yo kubahwa, iyo Mana niyo gushimwa. Imana itugire neza, Imana itugire neza. Hari abantu bagusezeranya bakaba bagusezeranya ibyo bazakora, ariko kandi akubwira ngo uragomba gukora ibi byaha, bigatuma utubaha Imana kugira ngo ubone ubwo buzima bw'ako kanya. Ariko ndajya kubwira ngo hari ubuzima dutegereje bw'iteka, buzima buzahoraho, kuzabona Imana tukabana n'Imana mu gihugu cyo mu ijuru. Imana itugire neza. Ngo abahungu babwira umwami Nebukadinezari baramubwira ngo mwami, nta yindi mpamvu itumye tugusubiza iryo jambo. Niba ari ibyo, ijambo rivuye mu kanwa k'abantu bafite imbaraga z'Imana, niba ari ibyo Imana yacu dukorera, ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana. Mvu ko bavuze, niba ari ibyo Imana yacu dukorera, Imana twize, Imana twakore, Imana twubatse, Imana twavuze, Imana dusenga, Imana twavuze muri iki gihugu cy'i Babuloni, tugakomeza kubaha Imana nubwo tutari iwacu mu gihugu cy'iwacu, iyo Mana ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana. Ndi ku ijambo rivuga ngo Imana iduhe imbaraga z'umutima kugira ngo tube mu buzima bwubaha Imana. Imana iduhe imbaraga z'umutima kugira ngo tube mu buzima bwubahisha Imana. Muri biro aho wubaha Imana, mu kazi wubaha Imana, no muri karitsiye bavuga ngo icyakora uyu mubyeyi yubaha Imana, uyu mugabo yubaha Imana, uyu musore yubaha Imana, uyu mukobwa yubaha Imana, uyu muririmbyi yubaha Imana. Imana itugire neza, Imana iturenge. Abakubonye bagutangira ubuhamya ko wubaha Imana. Abasore babwira umwami Nebukadinezari baramubwira ngo Imana yacu dukore ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana. Ku murongo wa 18 bavuze ijambo ryiza cyane, murongo wa 18 bavuze ijambo ryiza cyane baravuga ngo ariko nawe utadukiza mwana, nawe utadukiza mwami nyagasani, umenye ko tutari bukorere imana zawe, habe no kuramya igishushanyo cy'izahabu wakoze. Nawe utadukiza. Bene data, Imana ikunda umuntu wihamiriza. Imana ikunda umuntu uyivuga neza mu gihe ari mu bihe bikomeye, ukavuga Imana neza. Imana iguhagararaho. Nakunze umugabo witwa Yobu, yubashye Imana mu bihe bikomeye, ntiyahinduranwa n'ibihe. Ibyo byose bimushiraho, inshuti zimuvaho, kugeza ku rwego n'umugore yamubwiye ngo ihakane Imana hanyuma wipfire, kuko yari azi ko nahakana Imana iri bumwice hanyuma wipfire. Ariko Yobu aravuga ngo hoya hoya mugore, hoya, ntawahakanye Imana uzareba Imana, hoya, ntabwo Imana yaguha ibyiza mu kuboko kw'iburyo hanyuma mu kuboko kw'imoso ntihazamo n'ibibi, ntiwange kwakira. Aravuga ngo hoya. Yobu akomeza kubaha Imana, ibintu byamushizeho, abana bapfuye bamushizeho, inshuti zimuvuyeho,
ye umugore amuvuyeho ariko yobo kuko yarafite imbaraga z'umutima imana tugire neza kuko yobo yarafite imbaraga z'umutima ntiyahindurwa n'ibyo bihe mu gice cya 42 yavuze ijambo aravuga ngo nzi kushora byose kandi akibasha kurwa imigambi yawe imana tugire neza aho ni imana yamutabariye bibira bangira mwunamura iramutabara bene data iyo twubashye imana imana igitwunamura iyo dukora imana dukiranuka imana igitwunamura ngera ku musozo bibiliya iravuga ngo umwami Nebukadinezar azabiranwa n'uburakari kubera abasore bamuhamirije reka mabwire ngo azabiranwa n'uburakari ategeka ko bababoha aba basore batatu barababoha hariho amajwi ababwira ati kubo muremeye mugiye kujya muri ramuriro ubu muremeye mugiye gupfa arahungu ngo barababoha bibiliya ibivuga guki bibiliya ngo nuko babanaga mu itanura ry'umuriro ugurumana imana tugire neza ngeze aha hantu rero babanaze mu itanura ry'umuriro ugurumana bibiliya ibivuga guki ngo umuriro ubisikana n'abasore ngo ufata babanazemo bibiliya ngo kuko ryari itegeko ryikubagaho ngo babanaze mu itanura ry'umuriro umuriro uvamo ucomoka mu itanura hanyuma ngo ufata abari babanazemo biravuze ngo iyo twubashye imana aho twari gupfira icyari kutwica imana igikuramo urwo rupfu ahubwo imana igasigamo ikizatuma dushima imana imana tugire neza ngo bageze mu itanura ry'umuriro ugurumana basanga Kristo yabatanze mu itanura ry'umuriro imana tugire neza bibiliya iravuga ngo nuko umwami ngo arahaguruka ngo areba mu itanura arunguruka mu itanura umwami niwe wahagurutse ngo arebye mu itanura ry'umuriro abonamo abantu bane ngo abaza abatwara abaza abajyanama be arabaza ngo harya twatayemo abantu bangana baramubwira ngo twatayemo abantu bane batatu ariko aho gato njyewe ndimo ndabonamo abantu bane kandi uwa kane afite ishusho y'umwana w'imana imana y'amahoro itugirire neza kandi ishusho y'uwa kane Nebukadinezari abahanuye nawe Kristo ati uwa kane mbonye afite ishusho y'umwana w'imana bibiliya ivuga ngo iki bibiliya iravuga ngo umwami arategeka araba ngo nimubakure mu itanura ry'umuriro ugurumana nuko aba basore bava mu itanura ry'umuriro ugurumana ndanezerewe cyane ngo bavuyemo bafite icyo bita freshe bafite ubwiza bava mu itanura reka mabwire iyo twubashye imana tukubaha imana mu kigeragezo ukubaha imana mu kigeragezo urimo usohokamo ufite ubwiza usohokamo ukenewe imana tugire neza iyo uvuye mu kigeragezo utanuka umwotsi uva mu kenewe uva muri umukozi w'imana ukenewe imana tugire neza bavuyemo bibiliya ngo nuko baregere bumva nta mwotsi ubanukaho ahubwo bumva bafite impumuro nziza bafite odeli nziza mu bari bavuye mu itanura ngo reka mabwire iyo twubashye imana mu kigeragezo tuvamo duhumura neza imana tugire neza ngo nuko basanga nta n'umusatsi wo ku mutwe wabo wahiye bibiliya iravuga ngo umwami haleluya umwami ahita atanga itegeko aravuga ngo abantu mwese mujye musenga imana ya Saduraka Meshake na Abedinego imana tugire neza ahita abona ko ikigirwamana cye yakoze mu izahabu ntakigenda ahita abona imbaraga z'imana zivanye aba basore batatu mu itanura ry'umuriro ugurumana haraba ngo imana ibavanye mu itanura ry'umuriro ugurumana imana ibatabaye haraba ngo niyo yo kubaho ahita aciteka aravuga ngo utazasenga imana ya Saduraka Meshake na Abedinego ngo azatemagurwe kandi urugo rwe ruhinduke icyavu imana tugire neza dukuyemo isomo rivuga ngo dukwiye imana iduhe imbaraga z'umutima kugira ngo tube mu buzima bwubaha imana kabiri iyo twubashye imana iraturwanirije aba basore batatu imana yarabarwaniriye iyo twubashye imana mu kigeragezo hajya haboneka ishusho y'uwa kane hajya haboneka ishusho y'umwana w'imana imana itugire neza aba basore bagiye mu itanura batazi ko ishusho y'uwa kane yahageze ariko kubera guhamya no kuvuga imbaranga z'imana no gukomera kw'imana no kwanga gukora icyaha basanze ishusho y'uwa kane iri mu itanura imana y'amahoro itugire neza
hanyuma ngeze ku musozo mvuga ngo nshuti y'Imana nshuti yanjye wowe unteze amatwi Imana ikumpera imbaraga birashoboka warucitse intege birashoboka warunaniwe ariko umva Imana ikugira neza Imana iturengere wakoreraga Imana wacitse intege wari umukozi w'Imana wari umuririmbyi wari umunyamasengesho wari umuvugabutumwa wari umuhanuzi ariko ibihe byakugezeho bituma ugambura bituma ucika intege bituma wihakana Imana ariko uyu munsi Imana ikuntumyeho iravuze ngo garuka ngwino garuka kumana garuka Imana itugire neza Imana kandi iturengere ha iyo tufashe icyemezo cyo kubaha Imana nayo iraturengera aba basore baragambiriye mu mutima kutiyanguza Imana nayo igambirira kubagira neza yabahaye ubwenge yabahaye ubwiza yabahaye igikundiro ku mwana kuko bagambiriye gambirira kubaha Imana nayo Imana igambirire kugira neza Imana igambirire kurwanirira Imana iturengere dutabara ndagira ngo mvugane nawe utarakizwa wowe utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza Yesu yavuze ijambo ryiza cyane avuga ngo yemwe abarushe n'abaremere muze munsange ndabaruhura wera rivuze nta muntu ushobora kuri iyi si iriho abantu bakomeye ariko nta muntu ushobora kubwira abantu bo mu isi yose barushe bananiwe ngo ababwe ngo yemwe abarushe n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura nta wundi uruhura ni Yesu niwe karuhura niwe watsindiye isoko ryo kurengera abarushe Imana itugire neza niwe uruhura abarushe ngwino uze kwa Yesu wowe unteze amatwi munsi warutarakira Yesu ngwino uze kwa Yesu Imana itugire neza warubuza amahoro nta wundi utanga amahoro keretse Yesu Kristo niwe mahoro yacu niwe mbaraga zacu niwe gakiza kacu niwe byiringiro byacu ngwino kwa Yesu Yesu arakuruhura hanyuma ngiye gusengana namwe babiri hari uwaguye wacitse intege ariko kandi hari mutarakira Yesu nk'umwami n'umukiza ndetse kandi hari n'ufite ibyifuzo uhagaze ku munara Imana ishaka ko hagararaho ariko imunsi akaba afite ibibazo bitandukanye muri iryo sengesho ngiye gusenga ibyo byose uko ari bitatu tugiye kubisengera Imana ibagire neza kandi Imana ikomeze ibarebe neza Imana ibahe imbaraga z'umutima kandi ujye ugira gutekereza kwiza Imana tugire neza ujye ugira kugambirira kwiza Imana ibana n'abantu bafite gutekereza kwiza Imana ibana n'abantu bafite narabivuze ntugatindane n'umuntu ugaburira imitekerereze yawe nabi ntugatindane n'umuntu ugaburira ubwonko bwawe nabi Imana tugire neza umuntu ashobora kutaguha ibifatika ariko akagaburira ubwonko bwawe akakugeza kuri bya bindi waburaga Imana tugire neza hari n'abantu bashobora kugaburira ubwonko bwawe neza ukubaha Imana uba abantu benshi muri ibi bihe bya corona ngo insengero zifunze abantu bataye Imana ariko aba bayuda navuze bamaze ibihe imyaka 70 bari i Babuloni bubashe Imana Imana tugire neza ariko iminsi mike ngo insengero zirafunze reka mabwire bene data Imana irahari izahora ariye Imana tugire neza kandi nawe aho ngaho wasenga Imana Imana tugire neza iwawe mu cyumba wahakoramo ubutayu wahakoramo urusengero ugasenga Imana tugire neza kandi urusengero rwa mbere ni wowe ni umutima wawe Imana tugire neza kuko Imana iba mu mutima ntabwo iba mu nsengero zubatswe n'amaboko y'abana b'abantu ni byiza kuhahurira ariko kandi Imana ikwiye kuba iri muri wowe ituye muri wowe Imana yaravuze ngo nzagendera muri mwe nkorere muri mwembwe Imana yamara tugire neza reka dusenge Imana Mana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo uri Imana ikomeye uri Imana ifite imbaraga ubutware ndetse n'ubushobozi uravuga bikabaho wategeka bigakomera kandi iyo urambuye ukuboko gukora nta wagukoma mu nkokora nta wavuguruza umugambi wawe urera kandi urakiranuka uhora kwizerwa ibihe byose iminsi yahinduka ibihe bigahinduka abantu bagahinduka ariko wowe uruwo kwizerwa ibihe byose haleluya nubwo abantu batakwizera ariko uruwo kwizerwa Imana ihabwa icyubahiro ndagushimiye kubw'urukundo rwawe ndagushimiye kubwa mwene data warunteze amatwi ndagushimiye kubwa mushiki wacu warunteze amatwi uyu ufashe umugambi
umugambi wo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ndamusengeye mubature mu mbaraga za Satani muvaneho imigozi yose enotuze pray with glory mu izina rya Yesu mugire neza amaraso Yesu amweze amaraso Yesu amutunganye uyu ufashe icyemezo cyo kongera gukorera Imana wari waraguye hadeke will prove ado imbaraga z'Imana zimubohore ndamusengeye niyongera gwiza imbaraga z'umutima abe mu buzima bwubaha Imana kandi bwubahisha Imana uyu ufite ibyifuzo ndamusengeye abarwayi ubakize he's a contre didier uri Imana ikiza narabibonye ushoboye byose imbaraga zawe zinaniriwe ni imbaraga zawe zikorera imbaraga haleluya imbaraga zawe nizimugereho aho ubwenge bw'abantu bugarukira ni ubwenge bwa butangira gukora imbaraga zawe nizimukoreho urwaye kanseri urwaye hepatite urwaye diabete urwaye indwara zananiranye ndategetse hawe konsisbi mpagaze muri autorite ntabwo ni ijambo ry'Imana mpagaze mu butware ntabwo ni Imana ndategetse indwara zari zananiranye zikire ku muntu wese wumvira ijambo amateka ahinduke mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'ubuzima amateka ahinduke abatabyara babyare hello baneshe reglome wiza botan konsi mu izina rya Yesu imbaraga z'Imana nizigaragare kandi mu izina rya Yesu Kristo komeza udushyigikire kandi ukomeze kubana natwe dusenge abera bose aho bari dusenge igihugu cyacu kugira ngo kigire neza ugihe umwero mwiza ugihe umugisha mu izina rya Yesu urinde abayobozi b'igihugu cyacu imbaraga z'Imana ukubaho kwiza kw'Imana kugaragara muri iki gihugu urakoze kugize neza uri umwami kandi ushobora iby'abantu badashoboye Imana ihabwe icyubahiro turagushimiye ijambo riravangwa nitusaba twizere kuduhaye turizeye kukoze imirimo ikomeye muri iri jambo kandi ukariherekeresha imbaraga n'ibimenyetso n'ibitangaza ndagushimiye kubikoze mu izina rya Yesu Kristo amen Imana y'amahoro ibaho umugisha mwebwe mwari muduteze amatwi kandi tugerageje kuvuga twihuta ariko kandi ukeneye kugira icyo wadusobanuza namba yacu telefone yacu ni 0 7 2 6 5 0 1 iminani ni 2 6 2 8 5 0 1 Imana ibaho umugisha mwege mukurikira irembo ryera Imana ibagire neza mugubwe neza amen.